bavandimwe nkora mutima za nyagasani Kristo Yesu akuzwe. Mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio kuko wenda hari abazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo. Impamvu nitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho. Ku intego yatumye urubuga rubaho ni ukugira ngo twungurane ibitekerezo ariko tugamije kurwanya ubuyobe, tugamije nanone kurwanya sekibi. Kera nkiri umukarisimatike muto dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani, nigeze kubabaza ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye twebwe tuzazitera ryari? Wenda bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga, babigize nk'urwenya turabiseka, ariko igihe byari bindimo mpora nibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye. Twe ntidushobora kuzitera, aho ziri tukazirimbura. Igitekerezo rero cyangumyemo ariko ntigezeho nshaje, ariko ntacyo bintwaye. Niyo mpamvu nashatse ko kuri uru rubuga tuhitoreza kuzitera, aho kugira ngo zihore zidutera, ubwo tukazitera aho ziri tukazirimbura kugeza ubwo zizatinya no kureba isi, kugeza ubwo zizatinya kureba isi. Mbivuze wasi kugabuti byavuga ntabyumva, genda byumva, wowe ntubyumva ariko genda byumva, kugeza ubwo zizatinya kureba isi uretse no kuyikandagiraho kuyireba. Kugira ngo rero ibyo bigerweho, hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye ariko kuri njye numva byoroshye. Wambaza ute se kuki uvuga ko byoroshye? Impamvu ya mbere ni uko shitani Yesu yayitsinze, iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri ni uko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana ruhumbi, akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa Data. Izo ni impamvu ebyiri zikomeye. Turamutse tuzihaye agaciro tukemera ko Yesu avuga ukuri ko atabeshya, nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka. Impamvu ya gatatu ni uko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose, kandi mu byaremwe shitani nayo ikaba irimo ari ikiremwa umuntu agomba gutegeka. Impamvu ya kane ni uko shitani uko abantu bayibwira atari kwiri, abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange ariko si byo. Kubera ikidakomeye ni igicibwa, ni kivume. Twe tuyirwanya turi abatoni b'Imana, turi bikomangoma, turi abana b'umwami utegeka mu ijuru no ku isi. Odio rero mu nta muntwaro ndimo gukoresha ni ugushyiraho odio. Odio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri: kumenya ububasha Imana yaguhaye, kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti, umuhanuzi n'umwami, kandi genda iguha n'inema n'izindi mbaraga mu masakaramentu uhabwa ya buri gihe.
uwo murwana intwara afite n'ebyiri gusa. Iya mbere ni amayeri, iya kabiri ni iterabwoba. Nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho audio z'urugamba tuba twarwanye, kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha. Ko ntushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde. Mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora. Mugende mumenya n'ububwa bwazo. Icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego. Wibeshye ko ari Faustin ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana wabuguye mu mutego. Kububasha si ubwa Faustin, ububasha ni ubwa Yezu. Yezu azi Faustin azirukana mu izina rya Yezu. Ubwo rero ububasha ni ubwa Yezu. Nawe nuzirukana mu izina rya Yezu, Yezu umwemera, umukunda, mwunze ubumwe, uzazitsinda. Aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Faustin. Undi mutego nanga ko wagwamo, naho zivuga kubera ko ari igihe tuba tuvugana n'igihe ziba zibwira, ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Faustin. Nanone wabuguye mu mutego, ntabwo ari umwihariko wawe. Nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira. Aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego, ndagira ngo umubwire ko amagambo zibwira Faustin nayo zibwira muntu, muntu wese uzatatse, muntu wese uzirwaye. Aho zivuga Faustin uzajya ushyiramo izina ryawe. Nicyo cyoroshye. Niba ari imitego zintega, niba ari ibigeragezo zingerageresha, niba zirimo zirira uko nazikubise, niba zirimo zigira gute, ushyiremo izina ryawe kuko nawe ubikoze. Zavuga izina ryawe kuko nizavuga izina ryawe mutaho. Ntabwo rero umwihariko wa Faustin. Ntabwo rero audio nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Faustin ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icyo akurusha. Nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Faustin uyu munsi akora nawe wabikora. Uti kubera iki? Ndakigusubiza. Impamvu ibyo Faustin akora nawe wabikora ni uko Faustin nta kintu na kimwe akurusha. Batisimu wahawe, Faustin yahawe, niyo nawe wahawe. Ni batisimu. Ugukomezwa Faustin yahawe niko nawe wahawe. Ukaristiya Faustin ahabwa niyo nawe uhabwa. Mbese ahabwa amasakaramentu nk'uko nawe uyahabwa. Ntacyo rero Faustin akurusha. Icyo nicyo nshaka ko wumva. Icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha niba ari bwo ugitangira ariko. Kuba atangiye kera ntacyo abarusha. Ariko niba ari bwo ugitangira, icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha ni ubunararibonye. Kubera igihe abimazemo, kubera uburambe, uburambe mu kazi, uburambe bugira icyo butanga. Wenda wo kubyumva uyu munsi siko abyumva kubera uburambe afite. Nicyo cyonyine. Ubwo burambe rero niyo myumvire, nibyo nanze gusazana. Nshaka kubisiga ku isi.
kugira ngo wowe ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Faustin yabikoraga gute, ese Faustin byamugendekeye gute. Nshaka kubigusigira kuko uko nanjye natojwe n'abandi abandutaga mu kwiremera, abantanze muri karismatike ko mbikora nk'umukarismatike, abantanze muri karismatike bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje. Wenda bantoje ikoranabuhanga ritaraza, twandika mu dukayi, twe twarandikaga mu dukayi, ugenda wandika buri kantu. Ubu nambajije inyigisho ya mbere nawe muri karismatike zose ndazifite, nta gakayi kanjye na kamwe natanye. Bazwa nuko usigaye ujya ahantu mu bakarismatike ugiye no kubaha inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi. Udukayi twanjye twose ndadufite. Bagendaga rero badutoza buhoro. Yego, uko abantu batozwa nanone siko bose batera intambwe. Hari abatozwa bakagenda bakabirambika, hari n'abatozwa bakabikoresha. Ndi umwe rero mu babikoresheje. Urebe ikoranabuhanga ryaraje, sinakubwira ngo ufate agakayi. Niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo, kuko wabonaga ndetse akenshi bariharira ibindi, ariko natwe turikiriho ibigomba kudufasha. Kugira ngo rero bikugirire akamaro, si uko uzafata Faustin nk'umuntu udasanzwe. Nuko uzafata Faustin nk'umuntu usanzwe nkawe, ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora. Ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho, ukumva ko utagomba kugarukira aho Faustin yagarukiye, ahubwo ugomba kurenzaho. Mu Kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwaki kakurusha. Naho ngaho nshaka ko tugera, ntugarukira aho Faustin yagarukiye, ahubwo ukarenzaho ugatumbagira, nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe. Murakoze rero, reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Umubyeyi wacu Bikira Mariya, izi mbuga ni izawe. Ndagusaba kandi ngo uture abana bawe bazikurikirana, kugira ngo ube ari wowe ubatoza, kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira, umpagarire uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumve ubyiteho. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mugira amahoro ya Kristo, kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yozefu batagatifu. Murakoze. Ariko uretse ko bashobora kubyuka, na bamwe yagiyeho amashanse nyine muri ibi bihe by'umubabaro, bamwe bakumva bagashobora no kumva zirya nkoni yakubiswe abinyujije mu ngabire ze, akava akumva n'amajwi y'ukungene bamutwaye byose kugira ngo bashobore kubumvisha ko bino atari umuco. Ibyo babona biri muri padiri ni biki? Umuhagaze ububasha bumurimo, ubasha umurimo wa mugabo harya ni harandi n'abamarayika bose baba bahari. Nta nubwo twavuga narirya sengero, ntabwo bari kibisengero, nuko badashobora kubabona, nta nubwo muba muri bisi urebye neza naho muba mwicaye mwabona igiko mutari kwisi, muba mwazamuwe, tuba twazamuwe, muba mwazamuwe mu ijuru n'isi byahuwe. Ngo imitima yacu ngo iri kwa, ntabwo muvuga ngo iri kuri. Niyo mpamvu harya muvuga ngo imitima yacu harya ngo iri ngo iri kumwe nande, nimba ngo iri kwande, ntabwo mvuga ngo imitima yacu iri ngaha cyangwa ngo iri kwa. Niko yuko yamaze kugenda kandi roho zigiye kumva
bisigaye byo ntabwo babiha kandi muzumve umuntu atazakura amahoro harya ngo ayatahane yumve ko hari ikintu cyahindutse yavuye muri mizi umuntu wese azafuka amarya hari ikintu avuye adafite harya hantu ashaka azahita anyura mu gitaro wagenda asubiremo ubuzima bwe bwose uzafuka amaharya akahava atagize amahoro akumva ibyo bindi byose yajyanye muri kiliziya akahava kibifite mu mutwe byose amashusho n'ibiki akarinda ahava akibifite cyangwa ibyo birimo biraba akaba akibona amashusho n'ibiki uyo we uwo muhitamo uzahita mumugira igisabisho cyo kubohoza roho nta nubwo roho izabirimo harya naho yaba ari hehe wa mugabo mubwire washaka rekubwire nta roho ziri twafunze zose hageze harya nazo zose turazirekura zikifatanya nazo murazirekura zose turazirekura zikifatanya zishobora kuba zitifatanyije n'abari mu isengero izitaje ziba zaje mugabo we ari harya amwenezo arareba roho zose ziri hehe zimerewe gute kuko ukwiye kumenya yuko ni umubyeyi abaje guhura n'abana be akwiye kumenya abana be bari hehe na roho zose ziri mu nyenga izifunzwe zose harya zirashobora kubyuka ni nk'uko na roho ziri mu muriro zirashobora kumenya iyo kijya gihe kigezwe kugira ngo tubumbishe agaciro kameza wa mugabo niho ibyo yaremye byose n'ibiti birashobora kumenya ko igihe cyageze ibyo yaremye byose biba byahuye cyonyine bisubira kuba nicyo gihe cyonyine twavuga yuko ibintu byose bihinduka bikamera nk'igihe cya Adamu na Eva mbere ya migambi yari bafitiye ibintu byose byo ku isi yuko ibintu byose byo ku isi byagombaga kuba byari byaremwe n'umwe byose nk'uko twagombye umuntu umwe agomba kubikontorora byose icyarimwe ata kuvuga ngo ibi bikenewe ububasha bumeze uku ngo ibi bikurakaze ibi byose byagombaga kuba umwe roho zo mu muriro igihe cya misa zikibwirwa ni iki roho zo mu mubiri mu gihe cyane zo mu muriro ni kubera uwo mwanya nta roho n'imwe isubira kujya mu muriro nta n'imwe zihita zihagarara gushya kuko muri uwo mwanya nta mucamanza aba ari byose biba byahagaze gushika icyo gitambo kirangira hanyuma igitambo cyarangira ubuzima bugakomeza ariko kirya gihe na roho ziri mu muriro ntabwo zisubira nta zindi zisubira kujyayo kuko yaba abacamanza yaba bose baba bahuye bakivuga gusa ngo roho zacu mumaze kwishyura ngo roho zacu ziri mu ijuru aho nyine byose bihita bihagara icyitwa umurimo wose wa roho uhita uhagara ari naho rero benshi muhita muronka ari naho rero n'abari bari basigaye batararonka ibyo bashakaga amahoro y'ibiki harya rero niho abari baratanga kado barimo baratanga uretse ko benshi harya niho benshi basabira ariko akenshi ni umuntu gushima umuntu ufite ishansi yo guhagarara umuntu uri imbere y'uwabare ntabwo agomba kumusaba ahubwo agomba kumushimira kuko nibyo we asanzwe abizi byose kandi aba yamaze no kubiha gahunda ye ni uko burya na gahunda yose y'icyumweru aba yamaze kuyibapangira aba yamaze kuyibona kandi rero mwagomba kumushimira ntimwagomba kumusaba nimugende musome igitabo cy'amateka yanyu kandi mubo murabisoma muze musoma gusa murangirize ngo ujye igitabo cy'amateka yanyu abazagisoma neza bazabikuramo byinshi n'abatazagisoma niyo mpamvu twebwe ikintu cya mbere dukora twihatira kumenya ko icyo gitabo mwebwe na kamayi wowe ukagikorwa uno munsi bapfuma tureka ikazakore imyaka igihumbi ariko natangira gukora akwiye kuba azi ibiri muri icyo gitabo cy'amateka niryo tegeko rya mbere dukora niryo rya mbere dukora kuba kumenya ibiri muri icyo gitabo cy'amateka kubera iki bose bagomba kubimenya ese wumva tuzabagwanya gute batabizi twe biratworohera kubagwanya kuko tuba tuzi ibyo turengaho n'ibyo tutarengaho kuko natwe dukwiye kureba ibyo dukora bitazatugirira ingaruka
impamvu rero byose tumenye ibiri muri kiriya gitabo cy'amateka yanyu kugira ngo tumenye uko tubatega aho tubanyuza kumenya kandi ntabwo wagwana no mugaturika utazi ibyo akunda n'ibyo ukwiye bo ni ikintu bakwiye kumenya bakwiye kumenya ibyo urya umwamikazi wanyu cyangwa ni itege ni izindi paji zose nabo bazisimba ariko bakamenya ibyo kubera iki bagomba kubimenya agira amahane eh agira amahane agira amahane gute agira amahane cyane nkeka n'abakunda cyane kurusha umwana nkeka bakunda cyane kurusha n'umwana we yibyari kubera iki imbere mutuma abura amahoro nitwe dutuma abura amahoro umwana wese ko atakirikira amusiho ariko mwebwe mwashyire mu itaka mwiyanduje ashaka ko mumera nk'undi mwana we ashaka ko mwese musa ashaka ko twese dusa nta mubyeyi n'umwe yishima iyo afite umwana umwe mwiza abandi batanu barananiranye ashaka ko bose aho banyuze bose bavuga ati ubona abana bana niba bavuze ngo reba umwana w'uyu bashobora kuba ari umwana wawe by'ukuri barimo baramutuka kuri wowe ariko ni we bibabaza cyane kurusha kubera ni umwana yabaye umwana wawe mbere yuko aba umwana wawe ibyo rero ni uko mutumize uburyo mututse umuntu bibabaza we kurushaho kuko yabaye umwana wawe mbere yuko yabaye umwana wawe barya bose mugenda mutuka babaye abana be mbere yuko baba abana ba wundi mbere yuko baba abana ba muntu niyo mpamvu rero bimubabaza cyane iyo dututse abantu biramubabaza biramubabaza cyane kuko n'abana be muba mutuze ababyeyi be bukuri hari nk'umuntu ushobora gutuka aburyo abana usanga barimo baratukana ahubwo ugasanga barya basinze barimo baratukana cyangwa barimo baragwana uburyo muba murimo murahohota uburyo muba murimo murababaza uburyo biramutera agahinda cyane kurusha n'ababyeyi be ababyeyi be bamwe bamubyaye bo ku isi kuko barya bose ni abana be mbere yuko baba abana bawe kandi murabizi ko umwana we akaba atabaroho n'imwe yapfiriye umubare niba yarayipfiriye kandi mukaba mwari n'abavandimwe akaba yarabyaye uriya nawe urumva ko mwese muri abana icyo nababwira mukwiye gusaba ubwenge bwapana bw'ubushishozi gusa cyangwa bwo kumva n'ubwenge bwo gushaka kumenya ikibazo cya muntu asaba ubwenge gusa bwo kwakira ariko ntabwo asaba ubwenge bwo kumenya ntabwo nimba ndabaza ubwenge bwo kubaza naho ubwenge bwo kubaza ijuru iyo mutangiye kubabaza aho hahita hajyamo no kwishima ariko musaba ubwenge bwo kumenya kumenya amagambo muvuga ibyo mwumva ibyo mwabonye ese ni ibiki ijuru kuko nta kintu na kimwe ijuru rikora ka mugambi kandi byose biba biri ngaho ariko mwebwe kubona mudafite ubwenge cyangwa mudashaka kumenya ntabwo babasorosaho by'ukuri ibyo bashaka barabereka ubwenge bwanyu mukumva ibyo bwumvise ariko nawe mugize amahirwe mugahamagara ujya mugabo wa gatatu aranabibatahuza cyane kurusha ariko n'ibintu byinshi cyane bibacika kubera mutasabye ubwenge bwo kubimenya kandi niba mwasabye ubwenge bwo kumenya by'ukuri mwamenya yuko ibyo muri bwo bishimishije kuko nta kintu burya gishimishije nk'isi ya roho nimba kidatera irungu ni isi ya roho harimo ibintu byinshi ariko impamvu mwebwe mucika intege mukagira iki ni uko nyine mubyumvisha ubwenge bwa muntu ntabwo mugira musaba mubyumvisha ubwenge bw'ijuru niho muhombera niyo mpamvu mucika intege mwese ahubwo mwaza mubyirukira tubyumvishije ubwenge bw'ijuru byagenda gute watangira no kubona n'ibindi rero kuko mukwiye kumenya uko mwumvise ikintu ni nako babongereza uko hari igihe muzarebe hari n'igihe hari zihora zigaruka ngaha zikavuga bya bindi nyine mugasigara muvuga ngo uzi ko ngo bisa na bya bindi biba bisa na bya bindi kubera mutigeze mwumva icya mbere mutigeze mubitanga ntabwo mwigeze musaba umugabo ese mbabazi iyo mbere no muri bya bindi by'ubutabera mubigiyemo hari igihe muhora muhamagara ujye mugabo wa gatatu ngo z'abatahu ngo abafashe gusobanukirwa ibyo mugiye kumva adahari rero niyo mushobora kutabyumva ko twibice mu kwe kumenya hari igihe tuvugira mu makode
ari we numva no kumva ibyo muri umwe muravuga ariko ugasanga turimo tuvugira mu makode amagambo turimo turavuga atari ibyo turimo turavuga rero bigasaba ko tubirahira kubera ibyo twavuze n'ibyo tutavuze ariko mwe mwumvise ibindi ari no mwumva umenya ibyo mwumvise mwabyumvise byari byo byari by'ukuri atari ibyo twavuze atari ibyo mwavuze atari ibyo mwavuze gute rero dushobora guhindura amagambo mwe tukababwira ibyo mushaka kumva ariko twebwe dufite n'isobanuro inyuma y'ibyo turimo turavuga hanyuma mwatubwira ibyo dushaka kumva mufite indi nsobanuro inyuma y'ibyo muvuga bikagenda bite dushobora kuba by'ukuri turimo turavuga ibyo murimo murumva ariko hari n'ibindi tutarimo turavuga bikomeye rero ahubwo bijyanye n'iyo nsobanuro naho nyine kenshi mpita mwumva tubirahiye ariko mukumva umenga ati barirahiye n'ibi babikoraga mwumve yuko ahubwo ibyo turimo turarahira ari byo twamaze n'amasaha turimo turababwira ariko tudashobora kubijyana bakabiturahiza kubera iki babibarahiza rega tubwiye tubijyanye nk'amasaha yose yaba yangiza nta na kimwe mwaba mwagezeho nta na kimwe mwaba mwagezeho iyo mubirahiye bigenda bite iyo tubirahiye tuba tubirekuye muba mubirekuye impamvu turahira ni kubera ibintu byinshi dukora biba bihagarariye kuri roho z'abantu kandi rero bimaze roho z'abantu zimaze kujyamo ijuru rirabyitondera cyane ntabwo ureka gukora niyo mpamvu bitonda iyo roho zirimo na hatarero roho naho ni intambara nyinshi nyine ziba hagati mu munsi nk'ubu iyo tugiye gufata roho tutarazigeraho ijuru rishobora kuza rikarwana bikarangirira ariko twamaze gufatisha roho ahubwo aho barinda uko bakora ibintu baritonda kubera icyo iyo mwafashe roho kuko bo roho zibafitiye akamaro ariko twe nta kamaro roho zidufitiye bo zibafitiye akamaro gute mwebwe nta kamaro zibafitiye kubera iki twebwe roho zidufitiye akamaro gusa iyo dushaka kuzikiwe hatari uko twe tuba dushaka kuzirimbura mu gihe waba bashaka kuzikiza urumva rero ushaka kuzikiza na wahita yitonda imikorere ye ahita yitondera imikorere ye kubera iki kubera roho tutaba tuyigirira nabi ko kenshi roho nyinshi kujya tuba tuzifatiyeho inkota mu ijosi mu muzifatiyeho inkota mu ijosi mu muzifatiyeho inkota mu ijosi kubera iki kugira ngo nyine dumufoshe nyine cyangwa dushatse duhita tuzikata n'imitwe byose iyo muzikase imitwe bigenda bite sinyumva nyine ko tuba dutsinze uba muzihomba mwese roho irapfa ibyo birakurengeye ibyo birakurengeye ibyo ntabwo bikubiye birakurengeye wowe umekeza ibyo umaze kumenya bindengeye gute ibyo birakurengeye bindengeye gute reka dufate yuko umuntu amaze kuva mu mubiri aba yapfuye ibyo ni byo byoroshye byaba bibacangana niba ashaka ko mubimenya muzabimenya ariko ntacyo nabibabwira muzabibabaze niba by'ukuri mushaka kubimenya azabibabwira bande bazabitubwira barimo batuma mumenya ibyo murimo muramenya byose ni bande batuma tubimenya ntabwo mbizi ubwo bararebye ugasanga ntabwo muzi ibyo murimo bakagatuma tubahishurire bararebye babona yuko ibyo murimo mutabizi bavuga tureka tubahishurire hari ibindi ushaka kumenya ibindi ukora ni bike ibindi nkora ni ibiki byose ntigeze mvuga n'ibyo nkora ukora ibiki ntabwo nibuka mvuga ibyo nkora ni bike ukora njye nikorera muri deparitema y'ubuhanga deparitema y'ubuhanga uyikoramo iki ibyo byose mwumvise bifitemo uruhare ibihe twumvise ufitemo uruhare
umubyeyi n'umwana utandukanye umubyeyi n'umwana utandukanye umubyeyi n'umwana wa mugabo njyewe umurimo wanjye no gutuma mbumbisha ibyo bintu by'ishuru nyine ari ibintu by'ubuhanga mutazabigera abambura n'ibyiza byabo ari nanjye we ntuma nyine umugabo ndafitemo uruhare nyine mu kubona abantu bamwe baracika intege muri dukura isi mugobo muri za dusabirane ku isi ibicumuro bimwe birakomeza hafi byose bimwe birawubu nimge ndimo ndabikora nuri murabikora ukora ibintu byo guca intege ibindi ukora ni ibiki ibindi dukora ibyo byo guca intege turabikora ikindi dukora ni iki ubwo n'ubusabane ibintu bijyanye n'ukwemera kwa muntu turabikora ibijyanye n'ukwemera kwa muntu mubikora gute ni njye ntuma mudashobora kumva nyine agaciro kari mu bintu bikora navuga yuko ntuma ibintu by'ijuru bita agaciro mudashobora no kukumva mudashobora kumva ntabwo mukunda gusoma bibiliya mudashobora kumva burya yuko umaze gutsinda ushoboye gusoma bibiliya yuko gutsinda hari ibintu byinshi cyane gutsinda wowe waba icyo umaze kwitoza gusoma bibiliya wagomba guca usaba utangire kuronka ibiri muri iyo bibiliya nabyo umaze gusoma bibiliya by'ukuri arashobora kuronka ubuhanga bw'aba arimo arasoma ashobora kuronka zirya neema aburahamu yari afite ashobora kuronka inema za musa ubuhanga bwa musa ashobora kuronka birya byose mugenda musoma urashobora kubironka bisabye nimba biri harya ushobora no kubisoma nuko badashobora kubibwira ngo nimba badashaka kubitanga ntabwo baba baranabishyize hano nimba ushaka kwicisha bugufi urihera harya nimba wumva ushaka gukunda yesu hari umwe muri zirya ntuma amwe hari kubera bamushyizemo kugira ngo bumve yuko bishoboka nyura kuri urya mukabimusa nimba ushaka kumenya ibyo mwami wanyu yesu mawe arahari nyura we nawe muje kumusoma ibyo mwumve amateka ye tema umusaba nawe mububabare bwose yanyuze nk'uko umwana we yabapfira cyangwa ababana byose birimo ibyo byose mubisabe nimba mushaka kwiga kumukunda nimba mushaka kumva ububabare byose birimo hagiye mubisabe azabaha kumva ububabare bwe hanyuma uzahita mureba ko uzakomeza gucumura kuko nimba umuntu agicumura ni uko ataramenya ububabare ntabwo arashobora kumenya ububabare cyangwa kuzirika nimba ucicara ngaho ugaca imanza nimba wicara ngaho ukareba ubuzima bwawe utacyo urahinduramo ukumva umenya ntacyo ukwiye guhinduramo ukumva udashobora no kwicara ngo wishishozeho urebe ubuzima bwawe ni uko utarashobora kumva ububabare bw'urya mwami wanyu ibyo yanyuzemo kugira ngo wewe azashobore kuzana kubabarira ibicumuro byawe nawe rero niba by'ukuri uvuga yuko umukunda kandi wabizirikanye ushobora kumufashamo no kubihera ubona warankunze utamfira njyewe ibyo nakore ukureba ibicumuro byawe ariko simbizi sinzi uko nabikora nkishe uko nabikora umpe no kuzirikana no kwibuka ububabare bwawe wanyuzemo igihe cyose ngiye gucura byose wa muri kiriya gitabo cyanyu ariko utigera ugisoma ese uzanabyibuka gute kandi ubifite izindi gahunda za ubu utabisomye usanga gusoma birya twe turaza tuzakumva ibyo uzasoma ibyo ni bike mu byo nkora muri make ibindi mukora ni bike warara aha nkora byinshi cyane nimba ari mu bakora byinshi ngende warara icyo nshatse kuvuga ni uko muri make ndi no mu bantu nyine batuma ijuru risuzugurwa batariho agaciro akaba nyine icyiciro bikaba ari amateka ijuru akaba ari amateka bakumva nyine ari ibintu byabaye imyaka igihumbi byashize ariko abantu muri ibikoryi turebe ibikoryi gute yaba mwarimu icyo mukwiye kumenya ni uko ikintu witoje kiba gikomeye mu ntara ariko haragera ahantu ukabimenyera gushyikaho biba ubuzima bwawe bwa minsi yose noneho ngo bari abantu gushyika uno munsi bakoresha bumva ko bakwiye gukoresha ububasha bwabo hari abantu uno munsi yuko nyine ibi byabaga ariko mwihaye kwitoza mukavuga ati njye kuva uno munsi njye kuza ndagerageza iki kintu nzagikora iki kimwe ndazi ko ari cyo cya mbere mfite
ariko kintu cyambere kingora mu buzima bwanjye n'ubwo icyumweru cyose nzitoza kudatupa nzitoza kukaraka icyo kintu kimwe gusa kikaba ari cyo ufata kimwe gusa ugishyira mu mwete uvuga ati ibishoboka byose ngewe sinzarakara kino cyumweru nzatupana muri urebe ko bitazakura nta cy'ijuru ritazaguha kugira ngo byo bikurikire ariko mwewe ubwiza nyine kumura abanyantege intege nke woye turananiwe uno munsi ntabwo tuza twikuyemo wa mugabo nimba wumva ko unaniwe upfa umugenda usinzirireyo ariko barapfuma babona yuko baraguha perezida busa byose ariko watonze baraguha perezida busa gute guhera perezida kubona waje nabusa kubona wasinziriye ariko biraruta busa kwicara kwicara mirongo itanu kuri mirongo itanu icyo mukwiye kumenya cyose kugira ngo ijuru rikorane namwe cyangwa iriye cyose batangirira ku mwete ntuzakorana n'ijuru udafite umwete ijuru ubwaryo rirazi yuko atamuntu mutagatifu muhire abaho aba barya bose musoma mu bitabo by'amateka kuko bari bafite umwete uko twabananizaga bose ntabwo babitaye ngo biruke ariko se muri urya mwete ni wowe washoboye no kubemeza yuko uwo barimo barakorana abishoboye byose urya mwete wabo niwo wabahaye icyizere ntuzagira icyizere mu buzima udafite umwete ntibishoboka ni hahandi naho waba ufite icyizere udafite umwete uzashyira intege kubera iki ijuru ridakorana n'abadafite umwete abadafite umwete bose badafite umwete bumva bakugeza ni abantu batabashaka no kugerageza abanyabandi bataba bashaka no kurwana ntibaba bashaka ngo nta bwigoro baba bashaka n'icyo baba bashaka gufashishwa ijuru byo rishaka wa muntu nibyanga yuko agenda yavura apfukama aho nibyanga yuko agenda apfukama nzapfuma agenda kuba inda ariko ntazigera ahagarara ibikoze ibyo akora byose azakomeza agenda ubu ni bo twita umwere ibyo twita ugushaka ugushaka n'umwete birajyana ugushaka n'umwete birajyana birajyana kuko ahantu hatari ugushaka nta mwete uba uhari hari umwete hariho no gushaka ushobora kuba udafite imbaraga ariko muri wowe urumva by'ukuri ubishaka no muri za mbaraga zawe urapfuma urubati ryagenda ndapfuma ngwira mu nzira ariko sinumve ko nagumye ngaho kandi rero kugushaka cyane icyo bashaka rero cyane cyane ni mu guhinduka ibi byose naho mwabikora mudahinduka ntacyo bimaze mu kwihatira mu guhinduka kubera icyo bashaka uguhinduka uguhinduka ni uko ingorane y'abantu bita ngo barasenga haragera ahantu mukumva ko mwamaze kugera mu ijuru bagafungira aho nyine hariho abantu usanga bamaze imyaka mirongo n'ingahe batigeze bisuzuma ngo barebe niba ari cyo bashobora guhinduka usanga bumva nyine ko bari mu ijuru ariko nta kintu na kimwe barimo barahinduka ariko usanga nk'abantu bose nyine bose ugasanga bamuziho nk'ikintu ariko we nawe ubwe nk'akiziho mugabo yumva ko ariko nyine bimeze icyo twavuga ujya mwami wanyu yabarushaga kandi iyo arimo abigirira se washaka ari kwibera nk'uko ashaka ni uko buri musegonda wose ijya arisuzuma akareba nimba yamaze irya konekisiyo nawe na se we nimba yamaze gucika hirya nicyo yatinyiraga cyane ku isi adahava abura irya konekisiyo nawe ubwo urabizi ko umwaka wa mbere yagera ku isi ni kubura irya konekisiyo na se kandi na mubwanyi benshi ngaho murashobora kumenya irya konekisiyo yagiye iyo konekisiyo yamaze kugenda hariho nk'amwe usanga mufite amahoro mushobora gusenga kumva ibintu byose ndetse neza iyo konekisiyo yamaze kugenda uhita wumva utabikubwira kandi kurakara ijuru ryagerageza kuguma ukumva ati yego ariko yandakaje ukumva ko akantu kwira kagatabuguzamo ukumva nyine ko ari ugufata desiziyo y'uko umwe wumva ati yandakaje ukumva umenga umuntu uko umuntu wicisha bugufi yaba roho yawe yaba umubiri wawe ntabwo bigira reyakisiyo ntabwo byakubabaje uri icyo kintu ukabibahebera ukabareka bo bakamenya icyo babikora ariko utanga kuvuga ngo yakaje ngo nimba ameze gute urumva aho wamaze gutangura guca watangwe kugira iki watangwe guca imanza kera nimba ameze gute
mese muraza kukungira umuntu yaremwe mu gutangwa kumwikeka. Zaba zibasabira kubera mwazimvise nyine yuko zose zikwiye kunyura ngaha kugira ngo n'akandu ka nyuma kaba gasigaye kugira ngo ntibagende bagafite ubu ni roho nyinshi iyo muri mu murasire kura nyine muba muri mu murazihaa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 a
mufite benshi baza ariko nimugwanire gusa ngo bazabasabire ku segonda wanyu wanyuma ahubwo nimugwanirire nabafashe ubuhiri mwitoze kuko mwese ngahasa nzi niba mushaka kuzata neza cyangwa mushaka ubuzima mubaho mutababaza urya mwami wanyu icyo mushaka kuzata neza cyangwa ubuzima bwukubaho mutamubabaza mubaho neza mwaranze igicumuro ko ni hahandi mubayeho neza mwanze igicumuro ntabo bose ntabo muzana bakenera ku segonda wanyu wanyu ahubwo uzashika bacye baguha urufunguzo rwawe uja kureba inzu yawe ahiye ariko naho nimushaka kubaho nyine ngo muzapfe neza ku musegonda wanyu wanyuma muzashika aho mwisangiye muri cyuma y'umurongo mutegereje ko bafata desizio nimba muhaguma cyangwa mwigira kwa sekibi mwayobotse cyangwa mwagiye mukorana bavangira none ibyo byiza suvuga mu ntazabona ni ibihe icyiza kuko nyine atacyo nta na kimwe icyo mvuze ati icyiza mwebwe ni uko mufite ibyo mwasaba byose byerekeyeho ntacyo batacyo babiba kandi burya ni uko abantu benshi batabizi burya ibisabyo byarabona ibyo muri babiri ikibazo ni uko abantu basaba ikibazo abantu basaba iby'umubiri batasaba ibyaro umaze kumetriza roho ukimenya ukavuga ati birya sinzabikora ukagirana n'amasezerano n'ijuru uvuga ati nimubona ntangiye bitangiye kumuhora kubera ibyo bintu uzareba icyo mubikora se wumva mwamaze kugirana amasezerano y'uko bazakugwanira utangiye kuyoba we wumva babifite biriki we nimva ko mwamaze kumvikana ko bazabigufite ariko ubye ngaho basabye ibintu yaba roho yaba nabazi uzi nguye ngo wakora iki ugahita ushaka ngo baguhe wumva waha pasiporo umuntu arimo arayoba atazi nabi uhita umwongereza iyindi pasiporo nyuma yuko aho kuko utazongera no kumva amateka ye pasiporo bayiha abantu baza abazi iyo barimo barara sekibi ububasha bwawe bwari mu mbuga zacu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe bwari mu mbuga zacu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha wavomye mu mbuga zose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha wavomye mu mbuga zose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo imbaraga wavomye mu mbuga zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo imbaraga wavomye mu mbuga zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo amashitani yarari mu mbuga nyaci imitwe mu izina rya Yesu Kristo amashitani yarari mu mbuga nyaci amaboko n'amaguru amashitani yarari mu mbuga nyamenye amaso n'amatwi amashitani yarari mu mbuga nyaroshye munyengayo irimbukiro kamere zawe washyize mu mbuga ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ingeso zawe washyize mu mbuga ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibyawe byose washyize mu mbuga ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo byose mbiroshye munyengayo irimbukiro byose mbiroshye munyengayo irimbukiro byose mbiroshye munyengayo irimbukiro byose mbiroshye munyengayo irimbukiro departoma yawe y'ububasha ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo departoma yawe y'ubuhanga ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo departoma yawe y'ubuhanga ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo
ubuhangare ufite bwo kwiyobya abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha ubuhangare ufite bwo kwica abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubuhangare ufite bwo gutandukanya Imana n'abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubuhangare ufite bwo gutwara roho z'abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha ubuhangare ufite bwo kwangiza imibiri y'abantu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubuhangare ufite bwo kwangiza umuntu ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubuhanga bwawe bwose ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mburoshye mu nyenga y'imbukiro. Bwose mburoshye mu nyenga y'imbukiro. Ububasha bwawe bwacaga abantu intege ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwacaga abantu intege ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwacaga abantu intege ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabwiraga abantu ko ntacyo bari cyo ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabwiraga abantu ko ntacyo bashoboye ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe buca abantu intege ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mburoshye mu nyenga y'imbukiro. Bwose mburoshye mu nyenga y'imbukiro. Ubasha butuma iby'ijuru bita agaciro ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwatumaga iby'ijuru bita agaciro ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwatumaga iby'ijuru bita agaciro ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabuzaga abantu gusoma Bibiliya ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabuzaga abantu gusoma Bibiliya ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabuzaga abantu kumva ibyo basoma ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabuzaga abantu kujya mu ntera ya penitensiye ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabuzaga abantu kujya mu ntera ya penitensiye ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabuzaga abantu kwitegura igitambo cya misa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwabuzaga abantu gutura igitambo cya misa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwatumaga abantu barangara mu gitambo cya misa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwatumaga abantu barangara mu gitambo cya misa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bw'igitambo cya misa bukurimbure mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe mburimbuje igitambo gitagatifu cy'Ukarisitiya. Ubasha bwawe mburimbuje igitambo gitagatifu cy'Ukarisitiya. Ubasha bwawe mburimbuje igitambo gitagatifu cy'Ukarisitiya. Ubasha bwawe mburimbuje inema duhabwa muri Ukarisitiya ntagatifu. Ubasha bwawe mburimbuje inema duhabwa muri Ukarisitiya ntagatifu. Ubasha bwawe bwatumaga ijuru risuzugurwa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe bwatumaga ijuru risuzugurwa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubuhanga bwawe bwatumaga ijuru risuzugurwa ndaburimbwe mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Byose ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Sekibi, ubasha bwawe bwatumaga roho z'abantu zisuzugura ijuru buri hehe. Nanjye kukubaza, wowe ibyo wakoze urabyemera? Ibyo wakoze urabyemera? Ndabyemera nyine. Urumva nta mpamvu yo kukwishyura, urazi ibyo byose aho wabishyize. Roho zose wari waratwaye ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose zari zifungiye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zari zibohoye ku isi ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zari zibohoye ku isi ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zari zibohoye ku isi ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zari zibohoye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zari zibohoye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zari zibohoye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose wikingirizaga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose wikingirizaga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo. Roho zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo. Roho zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo. Zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zitagifite imibiri nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Roho zitagifite imibiri nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Roho zitagifite imibiri nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Roho zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ukwemera kose ndakubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ukwemera kose ndakubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Konegisiyo zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ingabire z'abantu ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ingabire zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo.
ingabire zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo, inema zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo, inema zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo, inema zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo, ibyo bya muntu byose wari waraboshye ndabibohoye mu izina rya Yesu Kristo, ibya muntu byose wari waraboshye ndabibohoye mu izina rya Yesu Kristo, ukwitagatifuza kwa muntu wari waraboshye ndakubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ukwitagatifuza kwa muntu wari waraboshye ndakubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubutagatifu bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubutegetsi bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubutegetsi bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubwami bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubwami bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubusaseredoti bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubusaseredoti bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubuhanuzi bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, ubuhanuzi bwa muntu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo, iby'Imana yagabiye muntu byose wari waraboshye ndabibohoye mu izina rya Yesu Kristo, muntu ndamubohoye mu izina rya Yesu Kristo, muntu ndamubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi ni asiga ububasha bwawe ni hehe? Mutuye muri bose. Ububasha bwe bwari muri muntu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwari muri muntu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwari muri muntu mboroshye mu nyangayirimbukiro. Ububasha bwe bwari muri muntu mboroshye mu nyangayirimbukiro. Ububasha bwe bwari muri muntu mboroshye mu nyangayirimbukiro. Ibigega wari warubatse muri mu bigega by'ububasha wari warubatse muri muntu ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibigega by'ububasha wari warubatse muri muntu ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyangayirimbukiro. Byose mbiroshye mu nyangayirimbukiro. Byose mbiroshye mu nyangayirimbukiro. Sekibi. Ububasha wari warashyize muri muntu buri he? Buri he? Ubutabera. Ni hasigaye ububasha bwawe? Ubasha bwe bwabuzaga abantu gusoma Bibiliya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwabuzaga abantu gusoma Bibiliya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwabuzaga abantu gusoma muri Bibiliya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Burimbuje ububasha bwose buri muri Bibiliya ntagatifu. Burimbuje ububasha muri Bibiliya ntagatifu. Burimbuje ububasha buri muri Bibiliya ntagatifu. Burimbuje amategeko ari muri Bibiliya ntagatifu. Bwose mburoshye mu nyangayirimbukiro. Bwose mburoshye mu nyangayirimbukiro. Sekibi. Ubasha bwe bwabuzaga abantu gusoma Bibiliya buri he? Ni hasigaye ububasha bwawe? Ubasha bwawe buca intege abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe buca intege abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwawe buca intege abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mburoshye mu nyangayirimbukiro. Bwose mburoshye mu nyangayirimbukiro. Byose mburoshye mu nyangayirimbukiro. Ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi. Ubasha bwawe buca intege abantu buri he? Ni hasigaye ububasha bwawe? Ububasha bwe bwahungishaga abantu bugatuma badakunda Bikira Mariya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwahungishaga abantu bugatuma badakunda Bikira Mariya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwe bwahungishaga abantu bugatuma badakunda Bikira Mariya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Bwose mburoshye mu nyangayirimbukiro. Bwose mburoshye mu nyangayirimbukiro. Bwose mburoshye mu nyangayirimbukiro. Sekibi. Ubasha bwe bwahungishaga abantu ngo badakunda Bikira Mariya buri he? Ni hasigaye ububasha bwawe? Ububasha bw'urwango mwashyize hagati y'abana na mama wabo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bw'urwango mwashyize hagati y'abantu na Bikira Mariya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwose mwashyize bw'urwango mwashyize hagati y'abantu na Bikira Mariya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'urwango mwashyize hagati y'abantu na Bikira Mariya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'urwango mwashyize hagati y'abantu na Bikira Mariya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo.
mbrimbuje urukundo Bikira Mariya akunda abantu, mbrimbuje urukundo Bikira Mariya akunda abantu, mbrimbuje urukundo Bikira Mariya akunda abantu, mbrimbuje urukundo rwa Bikira Mariya nyina wa Jambo, mbrimbuje urukundo rwa Bikira Mariya nyina wa Jambo, mbrimbuje urukundo rwa Bikira Mariya nyina wa Jambo, mbrimbuje ukwicisha bugufi kwa Bikira Mariya nyina wa Jambo, mbrimbuje ukwicisha bugufi kwa Bikira Mariya nyina wa Jambo, mbrimbuje igishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo, mbrimbuje inkota ahuranije umutima wa Bikira Mariya kubera urwo rwango, mbrimbuje inkota ahuranije umutima utagira inenge wa Bikira Mariya kubera urwo rwango washyize hagati ya Bikira Mariya n'abana be, mbrimbuje inkota ahuranije umutima utagira inenge wa Bikira Mariya, ndaburimbujije mu izina rya Yesu Kristu, bwose mburoshye munyangari mbukiro, bwose mburoshye munyangari mbukiro, bwose mburoshye munyangari mbukiro, bwose mburoshye munyangari mbukiro, bwose mburoshye munyangari mbukiro. Sekibi, ubasha bw'urwango washyize hagati y'abantu na Bikira Mariya buri hehe? Ni hasigaye ububasha bwawe? Ubasha bwa mayimuna buhungisha abantu bavana kuri Bikira Mariya, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bwa mayimuna buhungisha abantu bavana kuri Bikira Mariya, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bwa buhungisha abantu bavana kuri Bikira Mariya, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Roho zose ubasha bwa mayimuna bwa bwari bwaratwaye buzivana kuri Bikira Mariya, ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. Roho zose mwa ubasha bwa mayimuna bwari bwaratwaye buzivana kuri Bikira Mariya, ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. Zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. Zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. Zose nzishyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Sekibi, ubasha bwa mayimuna bwahungishaga abantu bavana kuri Bikira Mariya buri hehe? Ni hasigaye ububasha bwawe? Amashusho yande? Amashusho ya Bikira Mariya mwashyize mu mitwe y'abantu bugatuma batamuha agaciro, ndarimbuye mu izina rya Yesu Kristu, ndatwitse mu izina rya Yesu Kristu. Amashusho yose mwashyize mu mitwe y'abantu, ndatwitse mu izina rya Yesu Kristu. Nyatwikisha amarira ya Bikira Mariya nyina wa Jambo, nyatwikisha amarira ya Bikira Mariya nyina wa Jambo, nyatwikisha amarira nyina wa Jambo yaririye ikibeho, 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 ndatwitse mu izina rya Yesu Kristu, ndatwitse mu izina rya Yesu Kristu, nyatwikisha amarira nyina wa Jambo yaririye ikibeho, byose nyaroshye mu nyangari mbukiro, byose nyaroshye mu nyangari mbukiro. Sekibi, amashusho ya Bikira Mariya mwashyize mu mitwe y'abantu ngo bamwange ari hehe? Ni hasigaye ububasha bwawe? Ni hasigaye ububasha bwawe? Ububasha bwe bwateshaga agaciro misa, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bwe bwateshaga agaciro misa, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bwe bwateshaga agaciro misa, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Mbrimbuje ububasha bw'igitambo gitagatifu cy'Ukarisitiya, mbrimbuje ububasha bwa misa, ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bwe bwateshaga agaciro misa, mburoshye mu nyangari mbukiro, bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Bwose mburoshye mu nyangari mbukiro. Ubasha bwe bwateshaga agaciro misa buri hehe? Sekibi, ni hasigaye ububasha bwawe? Ni hasigaye imbaraga zawe? Ni hasigaye amashitani? Ni hasigaye roho mwafashe? Roho zose z'abantu bapfuye muri dukuri si mu rwobo, muri dusabirane zose, iz'abavuye muri dusabirane zose, iz'abavuye muri tukunde kiliziya, roho zose z'abantu bavuye mu butabera zose ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristu. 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 Zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo. Zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo.
zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo, zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo, zose nzihumuye amaso mu izina rya Yesu Kristo, zose nzihumuye amaso mu izina rya Yesu Kristo, zose nzizibuye amatwi mu izina rya Yesu Kristo, zose nzizibuye amatwi mu izina rya Yesu Kristo.